Reka ntangire mbasuhuza mwese mukurikiranye Rio Talk Channel, ndabashimiye cyane abakanze subscribe ariko nawe utarayikanda nyaboneka waracikanwe amakuru n'ibiganiro byacu. Birumvikana abantu batandukanye abakunzi y'ikipe ya Rayon Sport bari hano mu gihugu cyacu Rwanda, hanze y'igihugu, hirya no hino hatandukanye, n'abakunzi ba Ruhago mwadusabye cyane ko twabashakira president w'ikipe ya Rayon Sport bwana Munyakazi Sadate. Uyu munsi rero arahari, ariko njye ubasuhuza ndifatira kwizera ndikumwe na mugenzi wanjye Etienne Gatanazi. Gatanazi mwaramutse neza. Neza. Reka rero twakiriye president w'ikipe ya Rayon Sport bwana Sadat, na tangira mvuga ni Ed Mubaraka. Mina Ifazina, urakoze cyane. Uyu munsi ni umunsi ukomeye kuri twebwe abayisilamu, ni umunsi w'igitambo, umunsi twibuka igihe intumwa y'Imana Ibrahimu, Imana imwishimire, yatangaga igitambo. Ubundi byari biteganyijwe ko atanga igitambo cy'umwana we, ariko Imana kubw'ibitangaza ihindura wa mwana, imuhindura itungo ry'intama aba ari ryo atangaho igitambo. Kuva icyo gihe rero imyaka ibaye ibihumbi n'ibihumbi, dutegetswe gutanga icyo gitambo tukanizihiza uyu munsi. President, ariko hagati aho reka mushimire ko witabiriye ubutumire bwa Rio Talk Channel. Yego, reka nanjye mbashimire. Burya media ni ba partenaire beza badufasha kugeza ibitekerezo cyangwa se ingamba zacu tuba dufite nk'abayobozi kugira ngo zigere kubo tuyobora. Channel yoroha kandi nziza ni media. Nabashimira rero nanjye yuko bamuduhaye akakanya kugira ngo tugeze kubo tuyobora imigabo n'imigambi tubafitiye. Nakoze cyane President. Reka tutabatindiye, icyo naheraho cya mbere ngira ngo abakunzi ba Rayon Sport dukurikira muri aka kanya, hari ikibazo abantu bakunda kwibaza, buryo umuntu ayoboye ikipe rimwe na rimwe usanga yarabaye mu dukunda kubyita mu matsinda, mu fan club hirya no hino hatandukanye. Sadat, ngira ngo twibwira ubundi wayoboye Rayon Sport uvuye hehe, urugendo rwawe rumeze gute? Icyambere kuyobora Rayon Sport, ikintu navuga nuko cyatumye mbyemera nuko nyikunda, kuko nta gihembo mbihererwa cyangwa se ikindi kintu. Kuyobora rero ni urukundo nifitiye, kandi ni urukundo navuga ko nabyutse nsanga cyangwa se nabyiritse nsanga dufite, kuko nibuka ko kuva mu bwana bwacu twasanze mu rugo iwacu dufana Rayon Sport, ndetse n'ababyeyi bangezaga kuri match za Rayon Sport, bituma ndushaho kugenda nyikunda. Kugera rero mu rugendo rwose nagikunze mu buryo bunyuranye, nyiba hafi mu buryo bunyuranye, nubwo wenda abantu batambonaga nk'uko aka kanya bambona. Nayibaye hafi rero, nyibera umumemba, nyibera umukunzi, nyibera umufana, bigera naho dukurikiza gahunda zose ubuyobozi bwagendaga bushyiraho, ari nabwo fan club yatangiraga. Nza kujya muri fan club yitwa Trust Supporters, ndetse nza no kwibera umuyobozi, ari naho naje kuva nza kuyobora umuryango mugari wa Rayon Sport. Urwo rukundo rwa Rayon Sport rwavuyeho, abantu bageraho baravuga bati Sadate tumutoreye kuyobora Rayon Sport. Muri make umuntu abajije Sadate ati Rayon Sport uko abantu bayibona ni umuzigo ukomeye kuyiyobora, cyangwa uko wayobora Rayon Sport niko wayobora Mukura, Kiyovu, cyangwa wowe ubwawe kuyobora Rayon Sport ni iki? Ku bwanjye kuyobora Rayon Sport ni ukuyobora institution ifite responsibility nyinshi. Icyo cyo ndacyemera, ariko simbifata nk'umuzigo. Impamvu ntabifata nk'umuzigo cyangwa umutwaro ni uko Rayon Sport ubundi ifite opportunity abantu benshi twakagombye kubumenya ndetse tukanazikoresha. Iyo habayeho rero iyo opportunity, ntabwo bikubera ikibazo kuyobora, ahubwo bikubera kuyishyira ku murongo. Iki gishobora kugutindira no kuyishyira ku murongo, ariko umaze kuyishyira ku murongo mpamya yuko Rayon Sport nicyo kintu cyakoroha kuyobora. Aka kanya navuga ko biremereye, kubera yuko wenda ibyo tucyubaka, ariko ibi turimo kubaka ntekereza ko mu gihe kiri imbere bizadufasha kugira ngo abazakurikiraho noneho bizabe biboroheye. Reka wenda ntange nk'urugero kugira ngo byumvikane. Iyo uyoboye nka institution nka Rayon Sport, ukaba wenda uri president wayo, ugashaka kuba byose, icyo gihe byakubera umutwaro.
ariko iyo wubatse inzego buri rwego kandi hakaba icyo twita separation of power, gutandukanya ububasha bwa buri rwego rugakora icyo rugomba gukora, mpamya yuko bitatugora cyane ko Rayon Sport ifite abantu benshi mu ngeri nyinshi, mu ngeri zose, ku buryo niba wenda uvuga uti muri finance nkeneye abantu badukorera finance ikajya ku murongo, muri Rayon Sport babasangamo. Muri HR ushatsemo management y'abakozi, ushobora kubona abantu bafite expertise zinyuranye muri Rayon Sport bashobora kugufasha gutunganya iyo department. Niba ushaka kunoza comptability, ushobora kubona abantu bashobora kubikora. Niba ushaka technique mu kibuga, Rayon Sport n'abantu benshi ushobora kubonamo abo bantu. Bivuze rero nitumara kubaka ibyo byose tukagira umurongo ngenderwaho cyangwa se manuel de procédure, duhamya yuko bwa buremere bw'aka kanya buri ku bayobozi buzagabanuka, kuko responsibility zizaba ziri share ku bantu bose. Noneho buri wese akora icye, hasigaye gusa ari ikintu ku buyobozi twifuza ko twasigana inshingano zo gushyiraho polisi, gushyiraho gahunda, gushyiraho gukora coordination no gukurikirana ibikorwa, ariko noneho imirimo cyangwa uburyo bwa buri munsi bukagira uburyo ki butungana kandi bukorwa neza. Ibyo rero nitubasha kubigeraho ntabwo tuzongera kuremererwa n'umutwaro cyangwa se kugira umutwaro wo kuyobora Rayon Sport. Reka wenda nkomaze ku kintu kijyanye nuko ngira ngo Sadate turi kumwe perezida w'ikipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu maze umwaka ngira ngo n'amezi atageze muri abiri yo ikipe ya Rayon Sport. So maze kutubwira kuri partage y'imirimo, inshingano n'ibyo byose bitandukanye. Muri icyo gihe mumaze muyobora, nk'umurebe dukurikiranye yakwibaza niba mutarabigiraho cyangwa se mukirwana n'izo nzira kugira koko iyo partage n'iyo mirimo n'izo nshingano mwe mwarabashe kubona ba nyirazo. Burya rero ikintu kiba gikomeye ni ukubanza kubaka izo nzego, ariko ntiwakubaka structure udafite amategeko azigenga. Navuga yuko amezi 6 ya mbere y'ubuyobozi habayeho gusoma amategeko, kureba amategeko twari dufite, tukayanonosora, tukayanaliza, tukareba wenda ibiburamo cyangwa se byakongerwamo cyangwa se byakurwamo, kugira ngo wa murongo turimo kuganamo ugire aho uhera. Wenda njya nkunda gutanga urugero ku gihugu cyacu kuko ni igihugu cyaduhaye example nziza. Natwe nk'igihugu twabanje kubaka ibyo byose, twabanje kubaka kwisana muri urgence, dushyiraho itegeko nshinga, dushyiraho amategeko, dushyiraho noneho abajya muri ayo mategeko, ni nabwo mwabonye za reforme zagiye ziba zinyuranye. Natwe rero muri Rayon Sport twagombaga kubanza kureba amategeko yacu tukayanoza. Ni nayo mpamvu ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere muri mwaka wa 2020 duteraniye mu nama y'inteko rusange yabereye kuri Muhazi, twatoye amategeko, twatoye statut ya Rayon Sport, dutora amategeko ngengamikorere y'umuryango. Buriya statut ibivuga ibintu mu buryo rusange, ariko amategeko ngengamikorere agatanga detail. Ariko turanavuga ngo turenga aho ngaho no tugende muri gestion journalière ya équipe, dushyiraho manuel de procédure de gestion financière ndetse na administrative. Bivuga yuko rero tumaze gushyiraho izo nzego cyangwa amategeko, noneho tusigara tureba ngo se ibi birakorwa n'abandi. Mumaze kubaka amategeko, mushyizeho inzego, mugomba no kureba abazijyamo. Haba bari mu buryo bubiri, harimo abakorerabushake, nkanjye nka president umukorerabushake, hakaba n'abakozi bagomba kubaho. Igice cy'abakorerabushake cyangwa abayobozi cyo navuga yuko cyubatse, kuko Rayon Sport ifite komite nyobozi, ifite komite ngenzuzi, ifite komite nkemurampaka, tukagira amakomisiyo anyuranye byibura mu rwego administrative. Tumaze kubaka ibyo ngibyo, noneho tukagera muri gestion journalière aho hagomba kubaho noneho abagomba kubikora. Ntabwo perezida wa Rayon Sport ari umukozi uhoraho wa equipe, ntabwo ari ujya muri gestion journalière ya equipe. Nayo mpamvu twashyizeho ubunyamabanga mu mategeko yacu bugomba kugira abakozi bahoraho. Muri manuel de procédure dushyiramo organigramme y'abo bakozi,
n'inshingano za buri wese, tâche n'ama responsabilité. Ubu rero nuko twahise tugira ibibazo tugahura na covid, ariko twari twateganyije yuko tuzafita umwaka wa anniversaire twamaze kubaka cyangwa se twamaze gushyiraho n'abo bakozi bazakora noneho umunsi ku wundi. Iyo umaze gushyiraho abakozi rero bafite inshingano, noneho usigara ubaha umuhigo, performance, ukababwira uti wowe niba uri umukozi ushinzwe wenda kongera umusaruro bivuye muri fan club, target tugushakaho nuko fan club za Rayon Sport wenda ziva ku 30 zikagera ku 100 muri uyu mwaka. Ubwo umwaka warangira tukakwivarira tumenya ngo ese umuhigo wawe wawugejeje kuri kangahe. Umukozi ushinzwe iki n'iki, abo bakozi nibamara kujyaho noneho tukabaha imihigo. Iyo mihigo uko bagenda bayikora niko noneho institution igenda irushaho kuba rentable ku buryo bitatugora. Ibi bikazanadufasha ikintu gikomeye icyo twita continuité y'ubuyobozi. Muri abakorera bushake gusa umwe agatorwa akagenda, uje asa nk'utangiye bushyashya. Ibyo rero bigomba kurangira muri Rayon Sport, ahubwo tukagira continuité y'ubuyobozi. Kandi continuité y'ubuyobozi buryiherera kuri secretariat, kuri ba bakozi bahoraho, kuko umuyobozi niyo yagenda wa mukozi uje mushyashya mumurikira wa murongo mwari murimo gukoreraho. Ni nayo mpamvu mubona nkunda kubivuga nyine ntanga urugero ku gihugu cyacu, niyo mpamvu mubona ko n'igihugu cyacu meya bari meya mu karere ejo akavaho undi akaza agakomeza muri wa murongo undi yatangiye. Natwe rero nibyo twifuza muri Rayon Sport. Perezida, mu minsi ishize wenda tuninje cyane mu birimo kuvugwa muri aka kanya, byagiye bigaragara ko umwaka wanyu wo kuyobora mwawinjiyemo hari ibibazo bikomeye cyane. Tujya twumva ibintu ngo ishyamba, tukumva abantu twavuga batari ku ruhande rwanyu. Uyu mwaka wajemo igitutu gikomeye. Mbere yuko twinjira muri icyo gitutu, kuri wowe ubwanyu mubona icyo gitutu gikomoka? Abantu baravuga bati twayoboraga fan club ariko ntitwumvikana na perezida. Abo twumvise kuri radio bahoze mu buyobozi, mu bitangazamakuru bagenzi bacu bavuga ibintu rimwe na rimwe bihabanye n'ibyo musobanura, ukumva harimo adversity, guhangana. Iki gitutu cyaturutse he ubundi? Urakoze kumbaza icyo kibazo. Reka mvuge ngo iki gitutu kirakomoka kuri ibyo byose turimo kubaka. Iyo modeli turimo gushaka gushyiramo umuryango mugari wa Rayon Sport, wenda hari abatarayumva, shanjoma burya iragora, hari abatarabasha gusobanukirwa ibyiza byabyo, hari abatarabonamo neza umurongo birimo kuganamo, wenda bakumva yuko bishobora kuba ahubwo bigiye guhungabanya ekipi. Gusa icyo njya mvuga mbwira abantu ni ikintu cyoroshye. Uyu murongo turimo kuganamo niwe murongo isi yose irimo kuganamo, gukorera mu nzego zubakitse zidashingiye kuri sadate wenda nka sadate, ahubwo zigashingira kuri structure. Izo nzego kandi zikagira amategeko azigenga, zikagira uko zibazwa ibyo zikora kugira ngo tubashe no kwiyevariwa ibyo dukora. Wenda rero abantu batarabasha kumva iyo style y'umurongo turimo kujyamo, nibo bazana icyo gitutu. Gusa ntabwo mbifata muri sense negative, ahubwo mbifata nka positive, kuko buryo umuntu agushyizeho igitutu mu byo avuga hari igihe ukuramo ibyagufasha kunoza ibyo urimo gukora. Bityo rero critique ziba gitutu ntabwo biduhungabanya, ahubwo birushaho gutuma n'ibyo twaba twibagiye ku ruhande ahubwo tubasha kubibona kuko hari umuntu wabitubwiye, bikadufasha kubaka ya structure turimo kubaka. Icyatumye wenda tuvuga gutya ku gitutu ni amakuru yasirikiriye nijoro turayabona, hari n'ibyo tumaze iminsi twumva nk'abanyamakuru, nicyo tuba twaje hano kutabwira rubanda ibihuha. Ahantu havuze ngo Perezida Sadate muri uku kwa munani ngo ashobora kwegura. Ibyo bintu nibyo Perezida bimeze bite? Reka nsubize iki kibazo, ndabanza ngisubize mu buryo buri simple. Sadate Munyakazi ntabwo azayobora Rayon Sport avi
ntabwo ari perezida vi igihe kizagera rwose Sadat Munyakazi ave ku buyobozi bwa Rayon Sport n'abandi baze bakomeze batanga umusanzu wabo mu kubaka Rayon Sport ariko bikiraho se Sadat yabateganya kuvaho manda itarangiye nibyo naringiye gusobanura ariko ahubwo nuko muvuze wenda ngo mu kwa munani ahubwo amakuru yambwiraga ko kuri uyu munsi wo kwa gatanu biravugwa nanjye nibyo mvuga ntihari amakuru bambwiraga ati no munsi kwa gatanu Sadat aregura ndetse hari nabo numvise babivugaga ko byari kuba ejo nahuye n'abantu turaganira burya umuyobozi sagesse y'ubuyobozi iva kurenga ibintu bitoya ugatera indi ntambwe ugana kuba murimo gukorana ejo rero naganiriye n'abantu ba former president ba Rayon Sport turimo kwishakira ibisubizo bya equipe yacu dutekereze se twakora iki se twava he twajya hehe ese twagumya kubungabunga ubumwe bw'abareye gute ese twabigenza gute tuvuye muri iyo nama wenda nuko tuba twayikoreye ahantu hari public ari abantu benshi buri wese yatanze amakuru ko abishaka ariko mu by'ukuri ntabwo ariyo yari intego yari ukugira ngo abareyo dushaka uko tujya hamwe dushake za ngufu zacu zo gushyira hamwe Sadat nkora iki former president Muvunyi akora iki ese Freddy wadufasha iki ese bega ubwo buryo bwo kugira ngo abantu bashyire hamwe banunga uwo mugozi w'ubumwe nicyo kiganiro urebye twakoze aho ngaho ariko rwose icyo kwirukana kanaka icyo kwegusa kanaka ndababwiza ukuri ntabwo twabigaragaza tukiri kuri iyo actualité gato fati ntabwo nkwimye ijambo tukiri kuri iyo actualité no mu minsi ishize twabonye bagenzi bacu twe turi abanyamakuru dukurikirana aba sportif bose hirya no hino mu mafan club bavuga ngo bakeneye ubwiganze bw'amajwi kugira ngo Perezida Sadat yegure icyo ngicyo sinkubaza ngo uracyumva ariko nshaka kubaza ubundi iyi nkubiri yo guhora bavuga ngo perezida yegure amafan club bayasinyisha petition zigere kuri mirongo ingahe ku buryo perezida ubundi abareyo baguhagaze imbere bakakubwira bati perezida turashaka ko wegura wabasubiza rwose icyo ngicyo ni ikintu cyoroshye nakubwiye ngo Rayon Sport ntabwo impemba nta n'ikintu na kimwe nta n'indi nyungu ndabona uretse urukundo nyifitiye nta yindi nyungu ndabona yihariye nakura muri Rayon Sport sindayibona pe kandi uko ni ukuri abareye rero ikibazo ni ukuvuga ngo abaguhagara imbere nibyo koko ni abareyo kuko ashobora kuzenga groupe y'umuntu runaka akavuga ati egura iki ariko icyo nabasubiza hari amategeko dufite stati yacu rwose iteganya buryo ki perezida tubahirije inshingano yatorewe uburyo ki ashobora kubibazwa ya accountability turimo kuvuga tushaka kubaka nibyo byose twabishyize ya perezida naho ngo nashaka gutusha ukoze hasi unyibutse ibuye ubundi ntekereza ko kubahuye n'abahoze ari former president abayoboye Rayon Sport n'umutwe nawo umwe mu mutwe uhurira mu nteko rusange isanzwe cyangwa se idasanzwe Rayon Sport aho umuntu yababaza ibyavuyemo n'ibiki kuko kubera iki kubera ko dukurikije ibyo bavugaga mbere uburyo babavugaga namwe uburyo habayo ibintu by'amakimbirane bamwe bakavuga gutyo side yawe nawe banje no guceceka nyuma tuza kumva usa nk'wongeye kuvuga ndetse uyu munsi nanone kuri iyo talk channel urimo uravuga yego nibyo kandi tumwe turagenda ikiganiro ngo twumve koko uko ibintu bihagaze havuyemo iki reka nkubwize ikiganiro twakoze ejo cyari ikiganiro cyo kugira ngo dutekereze ejo heza ha Rayon Sport ese mwebwe nka komite we nka perezida urabibona uti ese twebwe twagufasha iki haba financially twagufasha iki haba mu bitekerezo twagufasha iki ese abantu batarimo kumva ibintu mu murongo ubuyobozi bwo gushyiramo twabagayitinga gute ese twabafasha iki ese n'ibyo biganiro twari turimo ikivamo rero ni ukuvuga ngo twe nk'abareyo ingufu zacu ni bwa bumwe bwacu ntabwo ingufu zacu ari ukwigizayo uwo ari we wese icyari kigambiriwe cyane no kugira ngo twumve ibintu kimwe ubuyobozi bufite umurongo bushyiraho abantu baduhe ibitekerezo abantu baduheho
uko babyumva, binadufashe natwe gukomeza wa murongo turimo. Icyo kirimo rero kinini no kugira ngo twumvikane uburyo ki Rayon Sport igomba gukomera, igomba gukemura ibibazo ifite. N'ibibazo ifite burgerega ntabwo ari by'imyumvire gusa, n'ikibazo cya mikoro. Amikoro ya Rayon Sport bigende bite, abafatanyabikorwa tubigende bitese, buri kintu cyose tugikore gute. So nibyo rero biganirije twaganiragamo, nta nubwo twicaye ngo dufate inyandiko mvugo cyangwa imyanzuro y'inama. Byari ibiganiro by'abantu bakunda ikintu kimwe, bafite experience zinyuranye, kugira ngo babashe kugira aho bahuriza, basharinga ibitekerezo. Ahubwo perezida, umuntu yakwibaza, mwebwe muri perezida watowe, bo bahoze ari abaperezida, indi watumije iyo nama? Bo ntabwo ari inama yatumijwe, wenda nabyo nagira ngo bibe mu buryo busesuye. Hari ukuntu buriya ahantu twari twicaye abantu tuhahurira, yaba perezida Muvunyi nahasanze, yaba former vice president wanjye Tadeyo, yaba former vice president Freddy we niniwe by the way, yaba Zitoni we twari tunari kumwe, twagiye tujyanye. Bitangira ari ukujya kwiganira no kunywa kofi, tuhasanga abantu tuvuga kundi kuki tutanaganira ku bitureba, tubiganira batari no kuvuga ngo twafashe inyandiko mvugo twageze gute, oya twaganiriye muri sagesse y'abantu kugira ngo barebe uburyo ki abantu begerana kurusha uko batandukanye. Kandi iyo ni sagesse nk'ubuyobozi twashyize imbere, yo kuvuga ngo umuntu wese uzabasha kubona tuzamwegera. Hari n'abavuze ngo ni weakness y'ubuyobozi, ahubwo ni sagesse y'ubuyobozi kuba bwakwegera abantu abari bo bose kugira ngo baganire ku iterambere ibyo tuyoboye. Muri iyi mubiri tumaze iminsi tubona muri Rayon Sport y'impinduka, imishinga ishobora gutunga ikipe, ibintu bitandukanye, kubazwa iby'abareba bakora, no kuvuga abareba bakora mu buyobozi. Ibi nyakubahwa perezida, byageze ahantu abantu wa mugani wakumva uko bivugwa hanze aha, nabo bavugaga ngo Sadate yegure, bitangira kubyara nka mécontentement, abantu bagasa nkaho arimo akubwira ati uyu muntu arimo aranya ku mugati ahantu nahemberwaga. Ubundi byagenze bite? Hari abantu mwahembaga ku buryo ubungubu wenda mwavuze muti ibi bintu birahagaze, uyu mushahara ntukiriho, bikaba ari byo byateye mécontentement kubera ko kutishima, kubera ko nibyo twumva hano hanze abantu bavuga ngo Sadate yadukuye umugati mu kanwa? Nibyo muri za mpinduka turimo kubaka, hari ibyo tugomba kwemera no kwekeresisa, kandi n'abantu bakabyumva kimwe. Kuba ngenda umukorerabushake ntabwo bivuga yuko ngomba kugira ibyo mpemberwa ku ruhande. Niba mfashe stati yo kuvuga ngo ndi umuyobozi, kandi abayobozi muri stati yacu bakavuga ko badahembwa, ntabwo byahindukira ngo uhemberwe icyo kintu. Nibyo koko rero nasanze hari abakozi, sinzi niba mbita abakozi cyangwa se abo bakorerabushake, wasangaga koko bahembwa, cyangwa se babona avantage wavuga yuko rero atarizo. Ibyo rero nko kubona amafaranga mu buryo bumwe n'ubundi, guhembwa kandi witwa umukorerabushake, umuntu kumva ngo ni umukorerabushake ariko ugasanga ikipe iramuhemba wenda 300 cyangwa 400 buri kwezi, cyangwa se ukumva ngo umuntu ngo yagiye gukorera ubushake ariko kuba yagiye kuri radio wenda gushishikariza abantu kujya kuri iyo match, ugasanga amafaranga y'ikirenga abihererwa. Ibyo byose rero nkavuga nti ntabwo ari za principe nziza de gestion twifuza. Burya n'amarasio de gestion hari ama principe aduha. Burya muri gestion nyine hari ibipimo ngenderwaho. Iyo ubona dépense izo twakwita autre dépense zitumbagira zikagera kuri 40%, uri umufinansiye burya utangiye kubona ko harimo ikibazo. Wenda iyo uvuze ngo ntizirenga 3-2% uvuga uti sava, ahangaha wenda ni norme ushobora kwihanganira. Ariko iyo utangiye kumva ngo autre dépense, autre charge zatumbagiye kuri compte d'exploitation yawe, zatangiye kujya kuri za 30-40, kubera ibyo bintu byose bitari structure. Ushaka rero ingamba
kugira ngo nyine cya kigo cyawe Perezida, kigende neza. mwadutungira urutoki nk'ibyo bika cyangwa ibyo byiciro mwaba mwarasanze wenda biri bo wenda reka dufate nk'urugero nk'ubuyobozi bw'amafan base ugasanga umuntu ni umukorerabushake ariko arabihemberwa ukabaza se ubwo kandi bitangira no gukiriya conflict bitangira gutera ama conflict kuko uriya muntu nawe muri fan club akubwira ati se ngiye kuki ntahemberwa ko ndi president wa fan club niba ntanga umusanzu hakagira abandi bawubona kandi nabo ari abantu nk'abo ati simbyumva rero ugasanga muri ubwo buryo ugasanga ukibaza n'impamvu nyine umuntu abihemberwa kandi ari ubukorerabushake bikakuyobera umuntu akakubwira ati ngewe wenda nkurikirana imishinga ya Rayon Sport cyangwa abafatanyabikorwa ukavuga kuva ku wa mbere kujya ku wundi wa mbere w'umwaka nta ofisi agira akoreramo nta kintu akora nta raporo ariko tukabimuhembera buri munsi so ntabwo twanze ko abantu bahembwa ariko tugomba gukora ya separation of power niba uri muri organe décisionnaire zifata ibyemezo kandi ukaba wiyemeje ko abo badecideri batabihemberwa ba muri iyo organe niba wiyemeje kujya muri mu bakozi ukavuga uti ngiye kuba umukozi ngiye gukorera umushahara genda ubahirize nyine amategeko y'akazi uvuga uti nkora kuva ku wa mbere kujya ku wa gatanu nkora amasaha 40 mu cyumweru cyangwa 45 ndipotinga gutya performance zanjye zibayivariwe gutya abantu baguhembe wa mushahara ariko kubera akazi wakoze ibyo byose rero nibyo bituma izo mpinduka zose turimo kubaka nizo rimwe na rimwe abantu batumva bakaba banarengera wenda ibyo babonaga bigatuma wenda bashobora no gufata ingamba zo kuba bajya hirya no hino kugira ngo bumvikanishe akababaro cyangwa amakosa y'umuntu ariko rero impamvu nyamukuru ni hari Rayon Sport twumva hano hanze abantu bavuga bati hari n'igihe cyangwa namwe ubwanyu mu buyobozi murabivuga muti hari igihe biba ngombwa ko Rayon Sport jewe Sadate jewe Muvunyi jewe Freddy dukura mu mufuka kugira ngo ikipe ibeho ahangaha hakava ikibazo kivuga ngo abareyo ngo bazi ko Rayon Sport igomba kuyoborwa n'umuntu w'umukire icyo kintu ibyo bintu byombi bimeze bite nibyo koko utari umukire ntabwo wayobora Rayon Sport bigera aho bakubwira bati Sadate kora mu mufuka byakwanga bakavuga ati ubundi yahageze ate iki kintu rero ni ikibazo gikomeye nsaba n'abareyo badukurikiye yuko bagomba guhindura iyo myumvire nubwo nkunda Rayon Sport nakora ibishoboka byose kugira ngo ibeho kandi itere imbere ariko ntabwo bikwiye kumbera umuzigo cyangwa ikibazo kugira aho nzajya mfata amafaranga nageneye y'umuryango wanjye cyangwa y'ubucuruzi bwanjye ya business yanjye ngo nyajyane muri Rayon Sport ibyo wenda turabikora kakanya ndetse n'abenshi mu bambanjije bashobora kuba barabikoze ariko ntabwo ari umurongo mwiza kuko iyo uwo murongo nituwukomeza ntabwo tuzaba twubatse system ahubwo tuzaba twubatse abantu ngiye Sadate ntabeshye aka kanya kuva ngeze muri Rayon Sport muri uyu mwaka ntabwo mbuze miliyoni zirenga 100 maze gushyira muri Rayon Sport zivuye mu bucuruzi bwawe zivuye mu mutungo wanjye mu mufuka wanjye ariko ibi ngibi ntabwo byakomeza gutya ntabwo byakomeza yuko Sadate afata amafaranga akayatanga Muvunyi afata amafaranga akayatanga ese nitugeraho tubura umuntu wakora gutyo bizagenda biti ibyo rero tugomba kubitekereza mu buryo bwagutse tugahindura imyumvire yuko ugomba kuyobora Rayon Sport ari ugomba kuza kuyiha amafaranga kuko nitubyubaka gutyo tuzajya tubure abantu bo kuza gutanga ayo mafaranga ahubwo twubake system izajya ituma Rayon Sport y'ubwayo igeneratinga ayo mafaranga generating amafaranga ariko nabitangukira kubyara ayo mafaranga so nkavuga nti rero iwo niwo murongo munini kandi nanasaba ko iyo myumvire abantu bagomba kuyumva mu buryo bwagutse niba tuvuga ngo dufite abakunzi benshi kandi koko nibyo uragiye Rusizi ugasanga bareba baruzi urajya Rubavu urajya he abo bantu kuki tutababyaza umusaruro kugira ngo
kuyobora Rayon Sport ntibibere ihurizo kuba yiyobora, ahubwo bayihe umurongo uzajya utuma buri wese abasha kwiteza imbere. ari naho wenda gato abareyo benshi bavuga ngo bashingiye ku buryo umutungo wa Rayon Sport ucungwa, bakavuga bati dufite icyizere gike, abo nabo twaganiriye, dufite icyizere gike cy'uburyo Rayon Sport yacunga umutungo wacu, ndetse abaturage bakavuga bati Rayon Sport abafana bashobora kuyitunga bitanabaye ngombwa ko n'izindi company zitera inkunga, ariko ngo uburyo biteye birimo kimeze nk'akavuyo cyangwa ngo birimo kutagira icyizere. Icyo kintu kimeze gite se? Mufite uburyo bwo kubakira abafana icyizere ku buryo uwirusiza avuga ati amafaranga yanjye akoze iki? Nubane gatarazi nk'abakoresha akanyenyeri, ukanda akanyenyeri, hari n'ababyata ndohereza se mugani bijerwe biteze azajya wara iki kintu rero muvuze ni ikintu cyiza cyane. Burya umuyobozi wese ashingira ku cyizere afitiwe. Credibility niyo burya itunga umuyobozi. Iyo credibility ntabwo yizana, credibility ntabwo yizana, ahubwo credibility iva mu buryo wo gukora. Ibyo nkora mbigaragaza gute? Transparency yanjye bahwiti. Niyo mpamvu mwabonye yuko muri Rayon Sport dutanga detail ibintu byinshi. Rimwe na rimwe abantu bakambwira ati se kushyira amabanga ya equipe hanze, ariko nkavuga se ayo mabanga ndayahisha nde nyereke ndi, kuko Rayon Sport ni abantu bose. Iyo mvuze ngo mukanda akanyenyeri, umuntu uri Rusizi aragakanda, uri Bweye akagakanda, uri Gicumbi akagakanda, kandi akeneye kumenya ijana rye yatanze. Akanyenyeri ni akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 2 8 3 urwego, ubundi ugatanga inkunga yawe. Reka mbisubiremo: akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 2 ibihumbi 8 urwego. Hanyuma umuntu yatanze akizera ate ko ayo mafaranga azafasha Rayon Sport uko nibyo rero atazajya mu mufuka w'umuntu. Nibyo ndimo kuvuga, ni cya kintu tugomba kumenyera nk'abantu. Hari ikibazo nabajije abantu bamwe, ni fan club imwe iba hanze ikorera muri Canada yitwa Dina. Nagize amahirwe yo kubaganirizaho gatoya, ndabaza niyo muvuze ngo ibintu bya Rayon Sport ngo byamenywa n'abantu bose, etat financier ku isi muri gestion moderne ku isi yose, ibigo byose ahubwo bidategetswe gutangaza iyo etat financier, tukabashyira mu binyamakuru tukavuga ngo dore amafaranga yanyu uko yinjiye ndo uko yakoreshejwe, dore icyo twasaguye. Niba reka ntanga urugero so kwamamaza, niba Bank of Kigali itanga etat financier mu binyamakuru, Bralirwa ikabikora, ikibe bakabikora, ibigo bikomeye, kuki twebwe muri Rayon Sport tutabikora? Ni ukuvuga rero insubiza ikibazo cyawe, icyizere kigomba gushingirwa mu byo tugaragariza abanyamuryango, uko twakoresheje, uko umutungo wabo twawakiriye, uko twawukoresheje, ndetse tukaba n'izo details zose zigaragaza uko amafaranga baduhaye ariho. Niyo mpamvu rwose nifuza yuko buri munsi bajya batangaza. Mwabonaga ku kibuga bamaraga gukurotira ibyo kwishyuza, nkabwa mu bitangaze mu bishye ku karubanda buri wese abibone. Amafaranga yacaga ku kanyenyeri 610 mu minsi yashize, buri munsi twarayatangazaga habonetse aya. Amafaranga avuye muri fan club turayatangaza, amafaranga duhawe n'abantu muri report zacu muri Assemblée Générale turazitangaza. Turashaka yuko ubumuco abantu bakumva yuko umutungo wa Rayon Sport nta banga urimo, kubera yuko ni umutungo wa rubanda. Umutungo wanjye nka Sadate sinakwifuza kuwushyira ku karubanda, ariko umutungo w'abantu miliyoni cyangwa miliyoni 2 ntanazi, wenda twibare ko turi societe anonyme y'abataziranye. Igisubizo ni ukutangariza buri wese, ni nacyo kizubaka rero cya cyizere muri wabazaga Rwanda nyamwishe bafana Rayon Sport. Hanyuma Perezida, reka tugaruke gato cyane, ngira ngo muri projet Majeri mwazanye muza kuyobora ikipe ya Rayon Sport, mwatangarije abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ko kimwe mu bintu bigiye gushingiraho ari ugukinisha umubare mwinshi w'Abanyarwanda.
mu by'ukuri tugiye kureba turebye kuri tele yacu yo mu Rwanda yewe n'imahanga n'ahandi hose abasha kubikora usanga niba bafite amakademi baba barashizeho bakagira abavana abana bakagira hakaba procedure umwana akazamuka akagira ahagera muri equipe ngira ngo byaba bigoranye cyane kumva equipe nka Sport yaba igiye gufata gahunda yo gukinisha umwana w'umunyarwanda ibi bintu mwe mwarabitekereje gute kuko mu ijoro ryakeye nibwo naraye mbonye akagatabo sinzi niba ukazi akagatabo na agatabo kagaragaza politiki ya sport yasohotse muri 2013 na gatatu mu kwezi kwa kane sinzi niba mwaragasomye neza aha rero bavuga uburyo bashaka kubaka sport bashingiye ku bana b'abanyarwanda hirya no hino mu ngeri zose ariko bahereye muri grassroots hasi mwe iriya politiki mubona si uburyo mwayivuze yagomba kuba appliqué direct mu kipe ya Sport oya buriya uko twebwe ubuyobozi bwacu bwubatse ntabwo duhita dutangira ikintu ako kanya kigira inzira kigomba kugenda gikurikirana reka mbivugeho ni polisi wenda nivugeho gukinisha abana b'abanyarwanda nibyo kuko n'igihugu cyadukangurira gukora ibintu byose kugira ngo twiteze imbere aka kanya tubabona abantu bava muri Cote d'Ivoire Magana hehe baza gukina hano ariko se kuki twebwe tutagira abana bava hano bajya gukina muri ibyo bihugu byabo bajya gukina i Burayi n'ahandi by the way burya binubaka ntabwo byubaka siporo gusa binubaka ekonomi y'igihugu iyo ugiye muri PIB y'igihugu umutungo rusange w'igihugu nibyo nabo bana bose twakoheza bakajya kuzana mu mayero n'ayo madovize nabo ni umutungo babinjiriza igihugu niba tuvuga ngo nta export nyinshi tugira ega nabo bantu bashobora kutubera export bakagenda bakatubyarira umusaruro bakatwinjiriza amadevize aya mafaranga azahembwa azayaguremo inzu aya mafaranga azahembwa ayemvesise mu gihugu atanga akazi ku bantu so abantu bagomba kumva yuko sport tugomba kuyifata si football reka mbare mvugiraho tugomba kuyifata nka secteur d'activité secteur ibyazwa umusaruro ibyara ekonomi y'igihugu ibyo rero ntabwo byagerwaho twebwe tugikora import gusa tukimporta tukizana abakinnyi nko kuvuga iyo umukinnyi avuye hanze ibyo tumuhaye hano abikura muri ekonomi yacu akabijyana muri ekonomi y'iwabo sibyo mu gihe twebwe abakinnyi bacu twakubaka hano tukaboheza hanze bakura ekonomi bakura ikintu muri ekonomi y'ibindi bihugu bagiyemo kiza mu gihugu cyacu icyo gihe rero numva ko hari ikintu runaka twatwubakiye igihugu ariko iyi polisi nanavuga ku yacu ntabwo umukinnyi ibyo byose mwarize ntabwo umuntu ahera muri universite ngo ahite arangiza amashuri n'umukecuru w'irwa amakiro rwose umuntu ahera muri gardienne ukajya muri primaire ukajya muri secondaire ukazamuka ukajya muri universite na football yacu ikibazo ifite ni uko nta hantu dukura bariya abantu bakina aba bakinnyi bacu ni nayo mpamvu tugomba gukora development yaho bagomba guturuka niyo umwana yigishwa rimwe guteranyaho rimwe ngo bibyare kabiri niba dushaka umukinnyi tugomba kubanza kumwigishiriza hariya hasi akifite imyaka 8-7 tukamuha umupira akawushorera afite imyaka 10 tugatangira kumwigisha kujongura umupira gutangira guhererekanya na bagenzi be gutangira kujya gute ariko ibyo ntibinahagije gusa tugatangira technique fondamentale so ugatangira ukanavuga uti hejuru y'ibyo ngibyo nanamushakira competition akine buri umukinnyi ntabwo umuntu azaza muri Rayon Sport ni nayo mpamvu mubona nyine yuko akenshi dushaka abakinnyi baciye mu yandi ma equipe abagomba kuba afite mu maguru ye harimo competition runaka imikino runaka yakinnye amarushanwa menshi ari amarushanwa anda yaramufasha aba yaravuye muri ya teori yo mu bwana muri ya technique fondamentale ariko agatangira kubona none ya marushanwa ari naho tunatekereza ko hakagombye kubaho amarushanwa y'abakiri batoya abana n'imyaka 12 dese donc igishushanyo mbonera muri sport ho byari bikorwe bite ubwo nuko ndimo kubidevelopa nkavuga nti rero Rayon Sport twari kubigenza gute polisi yacu twinifuza ko yatangira uyu mwaka nuko tugomba ibi bintu twararebye se tujye gushiga za centre y'ishinze akenshi hari umwana atandukana n'ishuri
umwana akajya muri centre akikonsantra ku mupira gusa ariko ukamutesha amahirwe yo kwiga. Niyo mpamvu twifuje yuko centre zacu tugiye kuzishingira ku bigo by'amashuri. Muri projet pilote turafata ibigo 5 kimwe muri buri ntara n'umujyi wa Kigali. Ni turebe ikigo hari critère tuzaba bazabujuje wenda bafite ikibuga abana bo baba bafite mu kigo cy'amashuri abana baba barimo none natwe tugire ibyo tubaha abatoza bajya kubigishiriza abo bana tubaha ibikoresho imipira amakona n'ibindi bijyanye nabyo noneho wa mwana yigishirizwe hariya mu kigo nk'umunyeshuri ariko arimo no kwiga umupira amemuta ave mu ishuri nyuma y'amasomo agiye kwiga umupira muri ibyo bigo 5 rero niyo dushaka kuzadevelopera abo bana ubwo zizaba ari centre d'excellence ariko za Rayon Sport mu myaka 2 3 4 5 turebe abo tugenda dukuramo abo bana bazaba ari na benshi niyo twaba dufata abana 30 muri buri kigo ngo babara abana 150 mu gihugu hose abo bana 150 cyambere nuko tuzabanza kureba abafite izo talent kugira ngo tuboheze muri ibyo bigo tuzakorana nibarangiza kwiga bazaba ari na benshi ntabwo rero tuzabazana bose muri Rayon Sport ahubwo tuzabaha ama equipe yose yo mu Rwanda bagende bakinira ama equipe ariko ajye gukina equipe bizwi neza ko yarezwe na Rayon Sport ejo nitunamuke ukenera kuko twajyanye amasezerano ya equipe imuduhe cyangwa se tunamushakire uko yivuriwa n'ahandi inzira rero dushaka kubicishamo niyo itandukanye niyo yavuzwe cyane mu minsi ishize yuko Rayon Sport igiye gukinisha babyita ngo ni impinja iyo termine yamari muko muterimo arabisoone neza ariko kuri yo talk cyane barabyumvishije ntago ari impinja tugiye gukinisha ahubwo tugiye kudevelopa umupira duhereye hasi niturangiza abazajya baba beza kurusha abandi tuzajya tubazana muri Rayon Sport hanyuma perezida wenda gatanazindaje nawe mukayanse gucemija hari igitekerezo abantu bakunze no kubitekeza cyane abakurikira by'umupira w'amaguru n'abarebera hafi umupira w'amaguru mu Rwanda by'umwihariko ku ikipe ya Rayon Sport ugasanga koko nkuko mubivuze yo ni intambwe ya mbere yabinagezweho mu gihe nabwo yabigezweho ariko ugasanga umukinyaraje akina ikipe nka Rayon Sport umwaka umwe umwaka ibiri atangiye gushayininga kugaragara akabaragiye kuki hatabo uburyo bwo kujera umukino tubona abanyarwanda babyumve neza dukunda kwikoresha tuvuga ngo hanze haraho bageze dukunda kubivuga abantu bakurikirana by'umupira w'amaguru ntibabyakire neza iyo tuvuze tukabikompara na Europe ngo mu Bwongereza bageza ako tumva Lionel Messi ashobora kugenda muri Barcelona kubera ko byinshi bamutanzeho bakamubyazamo umusaruro ariko muri Rayon Sport kuko nimwe turi kumwe ashobora kuza urugero nka Nick mwana mutoya nyuza ahangaha Mugisha Gilbert araje bamuvanye muri Dream Academy gutyo yamara gushininga akaza kiparagiye na cyane ko iyo Rayon Sport akenshi yo muyidutangariza muyereka abanyamakuru n'abafana muvuga muti ni Rayon Sport twifuza ko ijya muri nibura ikagera kure muri Confederations Cup kubera ko Champions League yenda urwego ruracyari hanze ibyo bintu muzabishobora kandi umutungo wa Rayon Sport rimwe na rimwe uva mu kugurisha abakinnyi rero mpereye ku cyo yaravuze buriya kiriya ni handicap ikomeye ariko iyo handicap yahereye kuri hahandi dufatira umukinnyi ku rwego rwo hejuru nese umukinnyi niba utaramufashije kuba develope uzamusinyisha imyaka myinshi azakwaka amafaranga menshi akenshi rero ayo mafaranga nta nabahari sibyo urimo kurwana no gusinyisha umukinnyi araguca miliyoni 13 kuri sezi imwe ubwo se n'umwaka sezi 5 araguca ngahe na za 13 rimwe na rimwe zirimo kugorana kuboneka iyo niyo realite wenda none se nushaka imyaka 5 bizagenda biti uravuga rero tireka mbeho byakakanya ariko turifuza yuko tutabaho byakakanya tubeho ahubwo turebe imbere kure hashoboka reka mfata ingero z'ibihugu bibiri duturanye icy'u Burundi nakurikiranye buriya dukinisha abakinnyi b'abarundi benshi bavuye i Burundi buriya usanga umukinnyi aba afite kontra y'imyaka 10 muri equipe ye ku buryo iyo tuvuze ngo tumuguze imyaka 2 muri Rayon Sport ya equipe yavuga sawa imyaka 2 nirangira azagaruka arangiza 6 yadusinyiye isigaye numva bo barabiteguye ariko impamvu babikora gutyo nuko bahereye muri development hasi usanga wa mwana baramuhereye ku rwego rw'imyaka 8 bakamubwira ati babonye tara bakavuga ati tara tugiye kuyidevelopa ariko uzatubyara umusaruro mu myaka 15 bakahamagara ababyeyi bakabasinya imyaka 15 nabo bakagira byinshi bamutangaho
ko kudevelopa umwana nabyo ntabwo ari ikintu ari akazi gatoya ariko twebwe dushaka gufatira hejuru dushaka gufata wa muntu wamaze kuba uwundi muntu so gukemura ikibazo rero cy'abakinnyi bacu mu buryo burebure icya mbere ni uko tugomba kudevelopa abakiri bato icya kabiri ni uko tugomba no kureba abo tugiye gukinisha ikigero bagomba kuba barimo njye ntabwo urugero maze kuba perezida wa Rayon Sport nagerageje gukora research nyinshi ubu nta mukinnyi ushobora kugurisha Burayi yarengeje imyaka 21 buriya abantu ntabwo babizi niba ngiye kurokirita nkirokiritira wa 28 cyangwa 25 ubwo deja market y'i Burayi nicishijemo akarongo ni biba birangiye market gusigaranye ni hano muri region kuko buriya n'abarabu bareba icyo kintu cy'imyaka kuko bavuga ati nzamumarana igihe ariko byarire umusaruro ufatika sibyo so nkavuga rero igisubizo cy'icyo kibazo cyawe ni uko tugomba kudevelopa aba bana kugira ngo tubahe igihe kirekire tubigishe umupira ariko natwe uzatubyarire uzatugiye umusaruro mu gihe kiri imbere ndashaka duse nk'aho tuvuye mu mupira gatoya tugaruke ku mari ya Rayon Sport watubwiye ko ku mugoroba wari wicaranye n'abahoze bayobora Rayon Sport ejo bundi twumvise mu bitangazamakuru mwungikanya mwasubiza undi ibintu bitandukanye hari urwandiko rwigeze gusohoka urusinye ko ari mwebwe nabyo muraza kutubwira niba ari byo cyangwa niba ari byaguye mu banyamakuru gusa gutyo hari ikintu mwavuze ngo abantu bayoboye Rayon Sport mu myaka yashize bagisigiye ideni ry'amafaranga angana na miliyari y'amafaranga y'u Rwanda perezida iki kintu ubundi iyo myaka ningahe ku buryo Rayon Sport yashoboraga kuba yagira umutungo usesagurwa ukagera kuri miliyari y'amafaranga y'u Rwanda hanyuma ejo muganira icyo kintu mwagikomojeho mwaraganiriye barababwira mwumvikana koko ayo mafaranga byagenze gutyo nkuko nakubwiye kampere kwicyo rurangirijeho ibiganiro by'ejo ntabwo byari ibiganiro byo kujya gukemura akabazo kose akabazo ku kandi ni abantu 3 4 5 bahuriye ahantu nta n'uwabiteguye nta n'uwakoze agenda y'ibyo bagiye kwiga barimo kunywa kofi hazamo kuho bahura baganira mu buryo rusange bwo guteza imbere ekipe so ntabwo yari inama yo kujya gucoca akantu A B C D nashaka nko kuvuga nshushanya niba muri rusange nk'icyo kintu wowe perezida uriho n'abaperezida bavuyeho mwarumvikanye koko icyo kintu cyabaye nicyo nakubwiraga ntabwo guhura kwejo d'abord ntabwo niyo bitabejo ibyo byo nk'abarero tuzagira uko tubiganiraho turebe izo details zose turebe n'ibisubizo turebe n'ibibazo birimo n'ibisubizo byatangwamo icyo ngicyo rwose cyo nk'abarero nzi neza yuko kizabaho ndetse nkanavuga ngo mu bizatuma twubaka birambye n'ibyo bisubizo tuzabona muri ibyo biganiro nk'ibyo ngibyo bizadufasha nsubiye ku kindi rero wari wavuze uti se miliyari ese ni mu myaka ingahe ni birashoboka bon icya mbere cyo reka mvuge ngo ku mabaruwa yandikiwe umuyobozi mukuru w'igihugu cy'u Rwanda reka two kugira byinshi tuyiganiraho hari uburyo ki batrete iyo wandikiye umuyobozi hari uburyo ki bayitangaho ibisubizo hari uburyo ki bayitangaho guidance numva twabirekera rero ubuyobozi bukuru twandikiye iyo guidance kazaba ukazakora ibijyanye n'ibyanditswe kugira ngo dutange inama baduhe inama cyangwa se ahubwo perezida ukiri aho ngaho n'izo nyandiko zigitangwa twagiye tubona kuri ofete turabivuga nk'abanyamakuru tukayibona banavuga yuko ngo hari nabo ngo ushobora ngo kuba ngo waratunze urutoki ukavuga ko bakorana n'inzego nka RNC ni ibintu bikomeye by'umutekano ni nayo mpamvu ni inzego ni nayo barwanya ubutegetsi ni nayo mpamvu ndavuze ngo reka tubiharire inzego zabyandikiwe Ese uwo mukara urimo yega nibyo nakubwiye mutanga amakuru twe ntabwo tubizi sike twanditse sinatse twandikiwe kiriya kibazo gifite abo cyandikiwe bafite uburyo bakoramo bafite
uburyo bakurikirana ibibazo. Byaba byiza rero yuko tutabashyira ku gitutu cy'itangazamakuru ngo tujye gutanga raporo y'akazi barimo gukora. N'ubundi bishobora gutuma by'influence yenda uburyo babibona niko bikunda ibintu byagerejwe mu bugenzacyaha ntabwo bikunda gukomanga. Ariko nkamwe ubwanyu Perezida, kuba mwe mu bayoboke mu bayobora Rayon Sport mwavuga ikintu kimeze nka kiriya cy'umutekano, RNC birazwi icyo bisobanuye hano mu Rwanda, mwebwe mumaze kubyandika, ndavuga mwebwe sinshaka RIB kwijyamo cyangwa Presidence, ntabwo mwumvise muvuze muti ibi bintu basuzuma bikaba bitari byo, ntabwo mwumvise mwibajije muti ntabwo byankoraho? Reka ngusubize gatanazi mu buryo bworoshye. Burya ikintu cyose umuntu agiye gukora aba yabanje kugitekerezaho. Ntabwo rero numvise ko byankoraho. Ibyo nanditse buriya bifite impamvu byanditswe, ntabwo nshaka kujya muri izo detaye, ariko rwose icyo kuba byankoraho rwose byo ndakurahiye, navuga ko atari byo. Hanyuma ikindi twigarukiye gatoya, ako kantu twagombaga kukekeresisa kuko abantu benshi byabaye nk'abo binabateye ubwoba, ariko reka tube tubishyinguye gato. Hari ikintu kirebana n'amategeko muri Rayon Sport. Mufite umunyamategeko, urwego rw'amategeko ruhari muri Rayon Sport, ariko rukora gute? Ese ukora neza? Kuko abareba bakunze kwibaza ngo bigenda bite ku buryo mu mwaka Rayon Sport isa nkaho yatsinzwe imanza zose bayagiyemo, ngaho umutoza runaka ibintu bigahera kera ku bwara bikagera Rayon Sport igahora iri bwishyure abantu, ndetse wabaganiriza bakakubwira ngo umunyamategeko wa Rayon Sport sijyaho bivuze gatanazi ndimo gukotinga abandi ngo ari dormant, ukuvuga ngo ntabwo akora inshingano z'uko yakazikoze. Urwego rw'amategeko nyakubahwa Perezida rufite imbaraga zingana gute muri Rayon Sport? Yewe buriya rero hari igihe wenda abantu babifata ukunda, ariko mpamya yuko urwego rwacu rw'amategeko ruri mu nzego nziza, ndetse na Maître Zitono uruyobora, mpamya ko ari umwe mu bahanga dufite mu by'amategeko. Kuba rero hari imanza dushobora gutsindwa, bishobora guterwa n'impamvu nyinshi, rimwe na rimwe wenda zitanaturutse kuri uriya munyamategeko. Buriya umunyamategeko, reka mvuge nk'umwavoka, arakunganira ariko ntaguha garanti yo kuzatsinda urubanza agiye kukuburanira. Ni nk'uko umuganga akuvura ariko ntabwo aguha garanti ivuga yuko ibyo agiye kukuvura ijana agufata nk'umukiriya bizatungana. Icyo nshaka kuvuga rero kubw'umunyamategeko wacu ni uko ari umuhanga, ndetse ari umwe mu banyamategeko nabonye b'abahanga, ariko by'umwihariko ku bijyanye n'imanza tunyuramo, navuga yuko hari birimo kuba amateka. Imanza muri iyi minsi turimo kuzitsinda. Impamvu mvuga ko turimo kuzitsinda, nta rubanza ubu ngubu bakiduca ibintu bya mirenge, ahubwo badutegeka kwishyura ibiba biteganyijwe ko twakagombye kuba duhuriye muntu. Natanga urugero rw'uriya mwana w'umukinnyi ejo bundi waburanaga ashaka ngo miliyoni 18, ariko twaragiye turabereka tuti iyi procedure twakoze, burya imanza zipfira muri procedure dore uko twayikoze. Uyu muntu rero ikintu twamuha ni imishahara ye yemerwa n'amategeko, umushahara ye yarakoreye icyo tukakimuha. Ntanga urundi rugero rwa koca Martinez, twagiranye urubanza nawe muri FIFA, yasabaga amamiliyari n'amamiliyari kuko yirukanwe, ariko twereka FIFA uburyo procedure yagenze, iravuga ati umuntu mumuhe umushahara we n'imperekeza uko mwe mwarayumvikanye y'ukwezi. Ibyo rero ntabwo muba mutsinzwe, ahubwo ugomba gutanga cya kintu n'ubundi mwemeranyije. Ariko hari n'uwareze ejo bundi we bihagaze bite Kirasa wari umutoza wungirije? Kirasa ale ndumva narabonye kopi yuko koko yareze, ndetse yabanje no kunyandikira, ndaranampamagara turavugana mugira inama uko mbyumva, ndetse n'urwandiko yanyandikiye ndanamusubiza. Ibyo rero twemera tumurimo tuzabimuha. Ibyo yaregeye ubwo ngiye kuvuga ngo
nzaruburana gutya deja naba ntagiye kwica procedure ugasanga byanatugiraho ingaruka ariko icyo tuzi ni uko hari ibyo mu murimo kandi hari ibyo tumurimo harimo umushahara w'ukwezi kwa gatatu harimo amaprime atarabona ibyo nabimwandikiye officiellement ariko hari n'imishahara nawe avuga yuko yahabwa ariko twe tubona ko atari byo ni nayo mpamvu yifashishije urundi rwego ubwo ruzadufasha kugira ngo twumve hari igihe mujya mwumva urwego rw'amategeko abanyamategeko ba Rayon Sport bakwiye kongererwa imbaraga abandi cyangwa uburyo amaklose y'amakontra yigwa ibintu nk'ibyo rwose ni ikintu tumaze iminsi tuganira ndetse cyabaye proposed n'umunyamategeko wacu yatubwiye yuko yifuza ko kuranforsa timu yabo abariyo ni benshi b'abanyamategeko ndetse na komite nyobozi twarabimwemereye nkeka yuko arimo kubitegura yanatubwiye ko rwose mu minsi ya vuba ashobora kuzaduha timu izajya imufasha rwose kandi twumva ni bya bindi twahereyeho tutiye abantu bahuye ari 2 3 4 biragira ikintu gifatika kurusha icy'umuntu. President ngira ngo dusoze ikiganiro nanagushimira cyane ubu abakunzi b'ikipe ya Sport babashije kumenya byinshi cyane bitandukanye abari mu Rwanda n'ahandi hose hagiye atandukanye ko turakurikiranwa cyane ahubwo President birumvikana turi mu gihe cya mercato igura n'igurishwa ubu noneho muri Sport ho bihagaze bite yewe nejo bundi hari ikiganiro abantu baranakibona kuri iyo talk channel twagane na Muhajiri nawe atwibwira ko muri muracyari mu biganiro ndetse avuga ko binoze ariko ntiyatomora wese ho kuri we ku ruhande rwe byabigeze murateganya iki nibyo koko twubatse equipe nkuko bisanzwe mu myanya twari dukeneyemo abakinnyi twahereye mu izamu ndetse tujya muri defense ku mpande ku ruhande rw'iburyo twaraganiriye n'umukinnyi witwa Rukundo Dennis ariko ikipe yakiniraga yakiniraga za kuyongera amasezerano yego birumvikana yuko bashobora kuba bamuhaye offre nziza kurusha iyacu ku ruhande rw'ibumoso dufiteho abasore nka 3 twamaze kuguraho hagati numva nta bakinnyi benshi twongeyemo ariko hari abo umutoza yifuza 2 umwe ni umunyarwanda undi ashobora kuva hanze ku ruhande ku mpande abo tugishaka abo bo hagati biba bigoye kubera yuko ntago ari umutekinisiye n'amazina tuba tuyazi ariko iyo hakiroza negotiation biba byiza yuko abantu babanza bakazirangiza iyo bigiye mu itangazamakuru igihe biza n'izindi pressure zitari ngombwa ku mpande rero mwabonye ko bataka twongeyemo umukinnyi 3 ndetse kuri attaque twongeramo umukinnyi uvuye i Burundi turacyari mu biganiro n'ikipe ya APR kugira ngo iduhe na Sugira iduhe na none Sugira tukanongeraho Muhajiri waruvuze twakoze ibiganiro byose ndetse mpamya ko byarangiye igisigaye wenda ni ikijyanye no kumwishyura kugira ngo yabari murabasaba ngahe se buriya si kontra y'umuntu tuyubashye nabonye hano mu Rwanda tutarabasha kugera kuri iyo ntera ariko ntabwo ari recruitment ntoya ariko turahamya yuko nk'abareye tuzashyira hamwe kugira ngo miliyoni zirenze 20 yana none ntabwo biragera aho ngaho imibare yose ndi buri precise ariko ntabwo ari recruitment urebye ni recruitment navuga ko atari mbi mu gihugu cy'u Rwanda so nawe rero turacyaganira ariko tunakemura ibibazo by'amarecruitment yandi tutararangiza y'abakinnyi biwacu imbere tutararangiza hari abo twamaze kurangiza muri iyi minsi nka 3 cyangwa 4 hari n'abandi nka 3 nanone basigaye mu bo twari dusanganywe tugomba kurangiza ibyo bibazo so ibyo byose rero nibyo turimo muri iyi minsi kandi mpamya yuko ngewe sindagura ariko mbona Rayon Sport y'umwaka utaha izitwara neza cyane kurusha iyi sezo turangije. President
turimo turasoza ikiganiro ariko tuganire n'ikibazo cyane tugaruke ku myumvikanire hagati yanyu komite iriho na komite yacyuye igihe uko twagiye tubyumva information imwe ikava kuri mwebwe yagera hariya bati ibi si byo bariya bati turimo kubaka ubumwe bw'abareyo ndetse n'abakinnyi bamwe na bamwe mukavuga muti uyu muntu nta mafaranga tumurimo ejo agasohoka mu kinyamakuru avuga ati arabeshya amafaranga atuyemo ibyo bintu turagira ngo tugarukire kuri ubwo bumwe bw'abareyo bukiri mujya mu itangazamakuru rimwe na rimwe umwe akaba yavuga ibi undi akavuga biriya harimo n'amagambo akomeye ngo arabeshya ibyo bintu ubumwe bw'abareyo buzashoboka reka mpere ku bakinnyi ariko mbere yuko mpera ku bakinnyi mu nkunde mpere kuri media umuntu arakotinga ikintu from nowhere neza pe akavuga ati perezida wa Rayon Sport areguye akabikotinga gutyo ntiyamubajije ntiyagize gute akabyemeza ati umukinnyi ibintu atubwiye gutya rimwe na rimwe wenda yabimubwiye cyangwa atabimubwiye so icyo ndimo kuvuga amakuru yose atangwa ntabwo wenda yo aba ari ukuri ariko icyo nabonye cyo nabwira abareyo ni uko ayo makuru asaza cyangwa se atera panike cyangwa se polimike mu bareyo icyiza ni iki rero icyiza ni uko twajya dutanga amakuru ari officiel aka kanya muraje muranyicaritse hano mumbajije ibibazo byose ndabibashubije aka kanya undi wajya kuvuga ibindi binyuranye nabyo yaba afite indi source ariko itari represente cyangwa itari representation buriya wenda abantu ntabwo basobanukirwa cyane iyo nkubaye ikintu nka representa ibindi wajya gushaka ku ruhande ni polimike ntabwo ari amakuru kuko ni ngemba nguhaye amakuru nzi neza yuko ari ya cya kintu nyoboye n'umuvugizi ashobora kuvuga ikintu umuvugizi media officer wa Rayon Sport ashobora kuvuga ikintu buriya tuvuze n'umuvugizi mu mategeko y'u Rwanda ubundi umuvugizi ni ngewe ninjye uvugira umuryango katumwitenda media officer wa Rayon Sport ashobora gutanga amakuru uko yarayaze ejo uno munsi yahindutse nge nkayatanga noneho ari ku rwego rurirwo birashoboka yuko yavuga ikintu ejo nkavuga ikindi kinyuranye nacyo ariko ntabwo uzavuga ngo wa muvugizi yavuze ibi ngo na perezida yavuze ibi nyine ibyo bya perezida nibyo kuko n'undi aba yavuze mu mwanya we icyo nashaka kuvuga rero ni iki ni uko icyo twifuza nk'abareyo ni ubumwe nk'uko warumbaje ati si ubumwe bw'abareyo buzava he niba umwe acaha akavuga iki n'undi acaha akavuga iki icyo navuga rero ni ubumwe ariko na ya structure turimo kubaka abantu bazagera aho bumve neza se ninde wemerewe kuvugira umuryango ninde wemerewe kuvugira ninde uvugira mu mbere y'amategeko ninde uvugira muri media ninde uvugira mu buryo bunyuranye icyo kintu nacyo turi mu byo tuzakosora ni nacyo wazovuga uti abantu babyuka mu gitondo ati twebwe twagiye ku maradiyo twirukanye representa ntabwo bamwirukanira kuri radiyo ahubwo niba unafite ikibazo mwegere niba atabashije kugikemura mubwire assemblée générale mubwire abareyo mubwire iki mushaka igisubizo iwanyu mu rugo nkeka yuko ari nacyo kintu kinini tugiye gushyiramo ingufu mu gusobanurira abantu ariko akantu k'amatsiko ari nako karangiza rwose guhura na perezida wa Rayon Sport bumva n'ikiganiro kitarangira akabazo k'amatsiko abareyo batangiye kujya bavuga nabyo turabyumva ngo ariko ngo ubucuti ngo perezida wa Rayon Sport Sadate ngo ari mazana ngo na APR ni ikipe ni mukeba kera twari tuzi ko n'ubu niko bikimeze jusqu'à nouvel ordre ko Rayon Sport na APR bihuzwa na shampiyona cyangwa n'ibintu byateguwe na Ferwafa gusa nta mikino y'igicuti ndetse ngo ubu ngubu bakaba basa nkaho batishimiye ko ngo urimo gusa nkaho ushaka ubucuti kuri APR ibyo bintu bimeze bite
hakaba n'abashidikanya bakavuga ngo ariko Sadate ni umureyo koko ubundi ngo yabaye umureyo hehe icyo kintu turagira ngo ukibabwire ugire icyo kivuga ahubwo navuga ko ashingiye kuri iyo match waruvuze nako kuri iyo kipe waruvuze ari ikipe ya APR navuga ko bafitanye n'umukino wa gishuti nabwo arabitubwira wenda duse n'abasoza ese ni ryari ibintu nk'ibyo ryari byo sinabasha kubisubiza kuko ibi byose biragendana na situation y'iki cyorezo cyaduteye ariko principe en general principe tuyumvikanaho tukavuga tuti byashoboka rwose yuko Rayon Sport na APR bishobora gukina bidahujwe na shampiyona bidahujwe n'igikombe runaka biganahuzwa nuko Rayon Sport na APR bishobora by'ubwabyo kwihuza ibyo rero ntago bikuraho ubukeba ntago bikuraho yuko Rayon Sport na APR bizahora bihatanira mu kibuga ntago bizakuraho naho mu kibuga kuri uwo mukino bizaba ari ivutani kuvute bizaba ari hasi heza ndahamya yuko nta mureyo w'umukinnyi wajya mu kibuga atazi yuko mission ya mbere ari ugutsinda APR nta mukinnyi wa APR nawe utaza mu kibuga afite iyo mission mu kibuga hariya ni vutani kuvute ni uguhangana ni ugukora ibishoboka byose kugira ngo dutsinde uwo mukino kubivuga rero ku ubucuti rwose ahubwo ikibazo cyaba ku bwanzi abantu bagiranye ubwanzi nicyo nabona nk'ikibazo ariko abanyarwanda kuba bagira ubucuti hari ubwanzi bwo ku mupira se busanzwe reka Real Madrid contre Barcelone ku mupira reka tuvuge ngo iyo kuvuga yuko APR izahora ari adversaire wa Rayon Sport mu kibuga ibyo nta kizabikuraho Rayon Sport kuzizahora ari adversaire wa APR mu kibuga nta kintu na kimwe gishobora kuzabikuraho ibyo byo nabihamye ariko no ku rundi ruhande nyuma y'uwo mukino ise kuki abantu batahura ngo bamwe fanta kera ndibuka kera tukiri batoya twagiraga imikino y'ibigo by'amashuri ndetse rimwe na rimwe tugakinira imirenge mubyibuka n'ama equipe aya manini agakina ngiye nibuka yuko ayo makipe yamaga gukina bakwaga na reception bagasangira President Kidogo watsinzwe ati nanjye ubutaha bagahigiraho abakinnyi bikagenda gutyo ugasanga nyuma y'ikibuga abantu babaye abavandimwe ariko aka kanya turashaka kumvikanisha yuko nyuma y'ikibuga umuntu muri APR azaca hano atukwa Rayon gacana gatuko wa APR abayobozi ntibavugane telefone ntizikorane oya tujye muri le monde moderne turahanganya muri cya kibuga ninkutsinda ngende nkugure itasi y'icyayi dusangire ejo tuganire ku mushinga ejo gira icyo nkeneraho nkiguhe nawe ugira icyo ukeneraho nkiguhe niyo development kandi ibyo ngibyo bizagira n'ishusho cyangwa se bizadufasha no kubaka umupira w'u Rwanda muri rusange turenze gusa kubaka imipira y'ama club yacu gusa ahubwo turebe intego n'intumbero ku rwego rundi nk'abayobozi dutera indi ntambwe isumbye twadufite nyuma ya manda yawe cyangwa manda zawe bashobora kuzongera bakagutora ntabwo nabikunda oya ntabwo kubihirwa ariko muri plan yanjye buriya umuntu agira uko yaplaninze ibintu bye numva yuko kuyobora Rayon Sport iyi manda numva ariyo igitutu ni cyinshi president ntabwo ari igitutu ahubwo iyi manda numva yuko ariyo niwo mwanya nahaye Rayon Sport aka kanya tumaze isaha n'igice twicaye hano ndimo kuvuga ku bya Rayon Sport nimunava hano n'abandi bazi uyu munsi wose ushobora kuba wa Rayon Sport so urumva nkeneye yuko n'ikindi gihe nandi nzikorera n'ibyanjye ku giti cyanjye ariko ntibivuze ko nzayivamo nzagumya nyisapotinga nzayibera umusaje nzayiba hafi nzayiherekeza aho izajya hose nzayifasha icyo nzashobora gukora icyo ari cyo cyose ariko rwose numva yuko muri plan zanjye nka Sadate namwe ba mbere mbibwiye numva muri plan zanjye rwose iyi manda izaba ihagije ku musanzu nagombaga guha Rayon Sport twari kubaka institution ya Rayon Sport idashingiye ku muntu ibyo bintu warabirwanyirijwe hari imishinga washyizeho ishobora kuba yafasha Rayon Sport kubaho
ariko ubona uramutse manda yawe irangiye umuco cyangwa umurage wawe muri Rayon Sport uzakurikizwa cyangwa tuzongera tubone Rayon Sport yisubiriye kuri kandi kayo? Ndahamya 100% yuko manda yanjye nirangira abazakomerezaho bazakomeza muri wa murongo kuko tuzaba twamaze kubaka system. Mvuze yuko bitazashoboka naba nigize kamara, kandi mu byo dukora byose ikintu tugomba kumva nk'abayobozi nuko tutagomba kumva ko turi bakamara. Nundi yaza akanakora n'ibyiza kurenza bya bindi wakoze. Impamvu rero tuzaba twamaze gushyiraho ya systeme nicyo cyizere kimpa yuko iyo fondation tuzatwubatse izakomerezaho. Reka mbere na mbere tugushimire bwana Perezida, bwana Munyakazi Sadat, Perezida w'ikipe ya Sport, ngira ngo twagushatse kenshi tugushira igitutu ariko none watwemereye. Si n'igitutu gusa gituma ibyemera, ahubwo n'ubushake bwawe. Turagushimiye cyane kandi murakoze. Yego murakoze namwe, murakoze kuri uyu mwanya tugize ibibazo byiza. Nkeka yuko twashubije uko tubishoboye, aho naba nagobwe muranyihanganira. Kandi tubashimira yuko mugeza ku banyarwanda, ku ba sportifu, ku ba Rayon Sport amakuru baba bakeneye no kumva. Tunababwira tuti rwose nakagaruka n'igihe kindi nituba dufite umwanya tuzabakira. Ndagushimiye bwana Gatanazi Etienne ku kiganiro cyiza twateguranye, kandi nizera ko byagenze neza. Mwakoze cyane. Turabashimiye cyane, mukomeze mugire ibihe byiza. Abasilamu mukomeze mugire ibirori bigiye bitandukanye hirya no hino, ariko tunurushaho no kwirinda COVID-19. Tuyifurije ishya n'ihirwe. Bye bye.